Igiti wanjye nabigenza gute we? Nabigomba guteba amazi, ava guteba amazi. Ave, ndi kwiyahura wangegera. Urimo kwiyahura turagira ngo uzaducike. Cyangwa reka manze niyahure, reka we ntegereza manze niyahure, nze nkuha amabere yanjye. Ntegereza wava wambaho. Kugira ngo usabe ibintu by'iki gihe. Ubu namaje gupfa, napfuye, nagiye. Wapfuye? Turebe iyo ndenze, reba neza, n'iriya ngofero ni iyanjye. Yego. Ziriya nkweto nizo najyaga nambara. Hano urimo kuvugana n'umuzimu. Umuzimu ninde wambwaho? Umuzimu ni wowe. Waruhamba. Ariko ubundi wayihana amadurugu aho gukubita. Have, waruntu utangije niruhave, have waruhamba, uruntu ni ruzima ra mba wakimesa uruhambo uzi ko urwihore rwakwitamwa. Iyo wabaye mama yanjye we, ugiye kuvuga uriya mugani wagapfushya umuntu. Umva wakimesa we, hari akantu ngira ngo dupange, turi kumva. Ababyeyi bagatinduka. Ababyeyi yacu siba mu mutwe, nkabona uri igihombo kapfa n'umuheto. Umva wakimesa we. Mukumva neza. Umva sha, anda nkongore, urabona mu mbwa nagize nawe urimo. Yewe nimwe wamuhirimbiriwe. Uri umugabo, ntacyo, hari akantu ngira ngo nkumenyeshe. Akahe? Ariko ndeba hano sha, ndeba hano, ndeba hano wa ruhambo we. Ndeba hano wa kimesa we. Niba kukumva. We sha, uri kundeba? Niba kukureba. Reba neza. Ntabwo niba kukureba. Mama we, ntabwo icyo nawe. Nkurikira, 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 nari nigiriye ubwoba. Jya imbere kahantu, jya imbere. Wari uri kuva buri ruhambo ubundi wagira ngo rugusigane inyuma umari. Ariko icyo wabona nasigaye inyuma ye. Umva ibyo nkuzaniye, uri kunyumva? Niba kukumva neza. Uyu ni umuntu, ni igiki? Ni ibiki? Ahubwo mwebwe muri ibiki? Niko waruhamba we. Niko sha, niko uri umuntu. Urabona ndi iki? Ko ndiko. Ntabwo ndi umuntu. Reba neza. Mbese. Urabona ndi iki? Niko waruhamba we. Umva, umva, umva wagihamba we. Niba kukumva wagitumbi. Ubu niba kureba binaniye, kureba bikambera ihurizo, kureba bikambera icyo, ntabwo wandebera wagihamba ngo umenye ngo uyu ni umuntu cyangwa ntabwo ari umuntu. Wabona ngo ari umukobwa. Mwiza ni umukobwa. Wagira ngo kimeze nk'igisamagwe yewe. Ntabwo numva ukuntu yaba ari umukobwa cyane, sinumva n'ukuntu yaba ari umuntu. He, he, he. Ntabwo ndi umuntu wambwa. Urabona ndi iki? Urabona ndi igihararumba? Urabona ndi ikimomo? Urabona ndi iki? Ongera urebe neza, ndeba, ndeba, si byo, undeba, ndeba neza. Reka. Niko Umva noneho. nakubwiye. Njye ndeka nkurebe. Ndeba. Sinongere kukubona uko nkubonye. Ndeba. Jesus Christ of Nazareth. Waruhamba. Urakagwa kamanga, uriya ninde mwarimu? Uriya ninde? Uriya ninde? Niko nakubwiye ko gize. Ariko wowe urangije icyo ubona. Umva nkubwire, nakugaruka, ntabwo we wanshobora, ntabwo nakumena ubugabo nabutwanyije. Kora agisagu. Umva, abagabo bini manza ufashe kunega amatwi, fata kunega amatwi. Reba mu maso. Reka kunega. Twarabamenye, ni ukwirwa mu bijumba, mu byumbati, namwe muri ku mazi. Umva, itonde, itonde kugira kanze guteza umugore wawe, umugore wawe ndakumva bimeze nk'iby'igikeri, amanza bikure. Umugore wanjye ntamuneze. Umva, uretse, uretse wenda kubika. Ko wagira ngo bakirashe muri 90 mu bwonko. Christ of Nazareth. None se buriya mushiki wanjye nabigenza gute? Buri ariko ava guteba amazi, ava guteba amazi. Ave, ndi kwiyahura, wanjyegeraho. Urimo kwiyahura, turagira ngo uzaducike. Yewe wa mugore yaranyishe. Yarakwishe wagahamba. Yaranyishe burundu. Ubundi se kare kose wowe wirukanira utureba? Nanjye najya kwirukanka, ariko yankubita ku migeri ahangaha ku kabona. Ariko buriya hari ikintu ndi kukubonamo ishusho yacyo. Mbwira numve. Uri kubona utameze nk'imyenge yo kuri wese mwa. Imyenda nawe urashyikiriza cyane. Ko wari uhambawe, niko utumbwira ngo umugore aragukubita, umuntu uretse nta macibiri kuri we. Ariko uzi ukuntu yankubise, yambaye gutya. Ubu impamvu nari ndahangane nakwiteguye, reka nze nkuhe amabere yawe, cyangwa reka manze niyahure. Reka we ntegereza manze niyahure, nze nkuhe amabere yanjye. Ntegereza wava wambwawe. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Ubu namaje gupfa, napfuye, nagiye. Turebe iyo ndenze, reba neza, n'iriya ngofero ni iyanjye. Ziriya nkweto nizo najyaga nambara. Umuzimu ninde wambwawe? Umuzimu ni wowe. Utekereza umuzimu ni wowe wagisaga. Hey, Jesus. Oya, reka nze nkwereke waruhambawe. Mera neza, mera neza, kugira ngo ujyane nanjye uriya upfuye, ujyane nanjye uriya wa nyawe, njye wa nyawe uriya upfuye. Ntabwo urabona nameze neza? Reba neza, reba, reba yo wagihamba. Ese ubona biturimo kureba? Neza kuri kundeba. Ntabwo ndimo kukureba. Wacuramye hepfo sha. Ngo indeba warugunyewe ngo niba udashaka nkaho iyahure, iyahure wamuhirindiriye. Iwawe urabona ruriya muntu rucuritse mu mazi ngo ndapfuye. Oh my. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Ubundi iyi mbwa yakaye iyo vuba. Ntumbere n'ejo wantwariye ubwatsi nyagukutwa n'inkwa. Ubutwara nyagutwara imbeba moyi, niwe watumye batama n'akanyanjoro. Yeho wa mbwa. Kaguwe muri wese. Ubwanjye wa mbwa. Tugaherezwa ngo kora wawe. Akambuwe rwose, kambuwe rwose, kambuwe rwose. Mugabo uricaga iki? Nyine w'inkubita rwose. Ndagwana muri Ndabiri iyi nkumbi. Akiranye. Bya bihamba ntabwo biri kurwanara. Reka nze nkwereke sha, biriya bihamba biri kurwanira ubwatsi. Ndaje mbikosore, ndabujyana bwose, ubwo bahe bwose ndabubya bujyane n'ibangamba kuba ikintu mbice. Ahubwo kanjye kubareba. N'izi nkweto ndazitwara, wa mupira muto. Ahubwo bavemo. Hajya kuranye nawe, zana ubwo bwatsi. Ndabujyanye sha, ndabujyanye. Urabona imbwa ashaje inkubite kogo hambawe. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Ariko papa, hariya ruguru n'ikigabo, niba ari ubugabo, niba ari usore, sinzi ukuntu rumeze, rurwariye ubwatsi, ariko nawe ndikuye ingofero awe gitwaye ubwatsi muri uko twitwaye. Wabutwaye akamaguruke, nzakukugoyamirira. Urabutwarira iki se nawe kurebwa wigendera wa nkoko? Ubwo se ubwo wowe utakubita n'urushishi. None se ubundi kunguyeho uguruka ubonye iki? Akagabo kare katwishe turi kwahira hariya hirya kandaniye n'ubwatsi. Yego. Amayi nka rero. Ari he ako kagabo? Rero tugende umumerekeze, hari umuntu umpaye amakuru ngo iswa ari ku mazi. Siko mbereye imbwa, mbereye imbwa ikirumbu. Kuri gutuka papa ngo ni macinyi. Umva, vayo tugende, mushuti we ndamubonye, mushuti we ndamubonye. Vayo tugende umerekeze wowe. Tugenda tujya kumureba. Oh my. Uri kureba iki mu biti? Komera Berensi, amakuru? Amakuru se ni ayahe? Umugabo wanjye yarantaye, nta kundi mbayeho rwose. Ubu ngiye kwiyahura, nta kindi narenza. Kwiyahura? Kwiyahura. Twebwe twarumiwe. Mwumiwe gute? Man wanjye, noneho iyo umva iyo atashye, mbese mbyuka nkora umunsi mukuru. Njyewe umva, yarananiye, ajya mu bagore, nta gafaranga acyura mu rugo. Urumva ubu ngiye kwiyahura. Gusa nyine ibyo kwiyahura bisubire. Vayo, vayo, ngwino nkwereke aho baba. Oh my. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Intambara y'isi ya kabiri yari ikaze. Wandekura wa. Twicare n'iki kigabo cyanjye uko Umva. kireba. Fata wawe wowe, ngwino wicare. Hey, Jesus Christ of Iwe twabuye ukambara. Ariko njye umva. Ngize n'Imana ndakubonye. Ariko niba mfite Ngiye kubarega, njye ntabwo birakira aha ngaha, ngiye kubarega. Niba mfite umugore naba ari unyikubita. Berensira, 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 ngwino ufate umugabo wawe. Ihembe riranyuze. Njye ngiye kukurega, njye ngiye kukurega. Banguka uko tugenda tugeze. Kamera kahambuka. Njye ngiye kukurega. Urega nde wabirere? Wowe unyicishije inzara, urabona amabuno amaze gushyiraho ngo njyewe. Yari yashiraho utayasigarana insinga zonyine, dore ko kagenda kekaraga. Aho kugira ngo wagira ngo ni mu iteranyirizo. N'abana babuze icyo barya. Kikajya kiza kumunga ku mazi gishaka abandi. Ngende umugore ndubatse, waryamana nacyo ukagira ngo wararanye n'intebe. Umva, sinakubwiye ngo nzakumena ubugabo? Nzabumena njye gushaka undi mugabo. Ntuzangarukire hano, papa wigize imyigendere mwana. Uyu ntabwo ari umugore, ni ingagi. Goodbye. I am going. Good, ndagushimiye wowe ugejeje muri aka kanya ukireba video yacu. Niba wakunze ibyo dukora kandi ukabona ubona dufite icyerekezo, kora like. Kandi niba wifuza kuzajya uhora ureba video zacu zitandukanye, kora subscribe. Niba ushaka kutumenyekanisha ku bandi bantu, ukumva ushaka kudushyigikira kugira ngo n'abatatubonye batumenye, kora share, usharinga abantu benshi cyane, abantu bo mu magurupu, abantu bo kuri WhatsApp, ubasharinge byibuze babashe kutumenya natwe. Ibyishimo ukuyemo nabo babikuremo. Turabakunda cyane. Niba ukunda comedy zacu, uzajya uzirebera ahangaha kuri Smart Comedy Umucyo. Kandi niba udakunda comedy nyarwanda, ukaba wumva wikundira filimi nyarwanda, cyane ko zo zikunze kugaragaramo ibintu bikunze kubaho mu bantu b'iki gihe, ikindi kandi ziranigisha, niba ukunda filimi nyarwanda, jya kuri channel yitwa Isanamitima Films. Niba ukunda imbyino cyangwa se dance, nta yindi channel wareberaho abana babyina neza, ni kuri 8 Dance. 8 Dance niyo channel yonyine iri gucaho utuvidewo dutoya tutarambiranye, videwo ureba nturambirwe. Ni abana babyina neza kandi bajyana, nta yindi channel uri bubarebereho, ni 8 Dancers. Ikindi kandi, izo channel zose ujye uzikurikirana kugira ngo tuzamure. Urakoze cyane, turagushimiye wowe wabanye natwe, wowe urebye iyi videwo ukayisoza, uri umunyamahirwe kandi turagushimiye. Urakoze cyane, ujye uhora udukurikirana kubw'urukundo rwawe, natwe turagukunda. Goodbye.